nzabazanira iniga yanjye, nzabazanira ifura yanjye. Uyu twarakubitwanye, nakubiswe na papa we ari mu bitenge byanjye. Uyu badusohoranye mu nzu ni wari mukuru, papa we yaradutaye. Uyu twararuhanye mu buryo bukomeye cyane. Before I praise God, he's a mighty walker. Whatever he did is countless. Sometimes I don't realize the stories of my parents, like they wish to praise God. Icyo dushima Imana ni imbuto tubabonamo. Yesu yankoze ku mutima akiri hano ataragenda, igashima Imana ari hano. Yesu yankoze ku mutima ageze iyi myaka 20, umutima wanjye utararira kubera Fabrice. Uko mureba areshya ni inshuti yacu. Tukitangira gutanga ubuhamya mwumva, twagiye tubwirwa n'abantu batandukanye yuko ubu buhamya buzagira ingaruka ku bana. Imana ikatubwira ngo aba bana banyu nzabagira nk'uduti twa Elayi, bazababera ibyishimo. Uko niko Imana yabiguhije. Imana itandukanye n'ibyo abantu babona, Imana itandukanye n'ibyo abantu bavuga. Yajyaga imbwira ko nzahagarara gutya nuzuye. Ndabishimira Imana ko yarinze icyo yavuze kandi kagisohoza. Ani bahumugisha. Haleluya. Bahaye uburenganzira ngo mwongere mwicare, murakoze kutwakira. Hose aho muzankurikirana ku mbuga nkoranyambaga ndetse naho muzankurikirana mu rusengero hirya no hino muri iki gihugu ndetse no mu bindi bihugu, muzasanga kenshi ari njye ubanza kwakira cyangwa gufata mikoro, kuko aba bose ninjye babwirije ubutumwa. Haleluya, haleluya. Nazanye inyenyeri mu rugo, hanyuma ndashima Imana. Hari biraza kunsaba kugira ngo abene data nabo tugendane gusemurirwa, turabyemera kuko Icyongereza ntabwo turakimedita neza, ariko bizaza. Rero turaza gusaba ubishinzwe aze kudufasha kugira ngo bene data tubanye, baze kudufasha, baze kudukurikirana kugira ngo twese tubane. Amazina nitwa Mukankuranga Jacqueline, mama Fabrice, kuko benshi mwese mubizi. Ndashima Imana ko yampaye umugisha ikansezeranya kandi karinda isezerano yasezeranyije karisohoza. Haleluya. Yajyaga imbwira ko nzahagarara gutya nuzuye. Ndabishimira Imana ko yarinze icyo yavuze kandi kagisohoza. Haleluya. Ubwo nazaga rero kubw'urukundo nakunze Shilo, kandi kuko nanjye nabaye umushilo. Haleluya. Nabwiriye umushumba wanjye hariya muri biro, ndamubwira ngo byandenze, nabuze icyo mba. Nzabazanira iniga yanjye, nzabazanira ifura yanjye. Mwumva byose mu rugo nabizana, ariko ibyo nashoboye kuzana ni ibi ngibi. Ni umuryango w'abahagarariye umuryango. Imana iduhana umugisha. Reka umutware n'ababa bibwira amazina, hanyuma dukomeze. Imana ibahe umugisha. Haleluya, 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 haleluya. Amen, amen. Ndanezerewe. I'm really happy Nezejwe n'Imana for the Lord yatwemereye kugera hano. that He enabled us to be here. Madamu ejo bundi nibwo yambwiraga ko My wife told me ivugabutumwa that she has this ministry Shiro. at Shiloh, Ndamwemerera muha uburenganzira navuga nti ugende ubampera and intashyo. He enabled her to come. Nanejejwe n'Imana yo mu ijuru kuba mwakiriye. And I'm really happy that they are welcomed us. Yagarutse arambwira ngo baragutashye. And when she came back, she came with greetings. Nanjye ngira inyota yo kugira ngo uyu munsi It nze kubana was nawe. with this thirsty to be with you. Mazina nitwa Jire Hakorimana, Fabrice, umukristo, I'm a Christian. nkunda Imana n'abantu bayo. I do like God, His Ndi people. umugabo, I'm a man mfite umugore umwe, with one wife. tubyaranye imbyaro 9, When you have 9 birth, hariho 4. there are only 4 living. Imana ishimwe, May God Turabishimiye. be praised. babanezerewe, We are really happy for you. babishimye. We are happy for you. Muri mwebwe harimo Imana. There is God within you. Imana imuhe umugisha. May He be praised a lot. Ndaza kwifuza ko mu cyifuzo cyanjye ndaza kuba nicaye gato, And my wish, I wish hanyuma to be akabanza sitting nawe alone. akababwira imvamutima ye. And she's the one. Ariko she's- kubw'umwanya Yes. Fabrice afite ariwe fura yacu,
And that's Fabrice. aje At this tumukuye mu time, kiraka he was kandi on hari duty, gukurikirana ikiraka baramutegereje. and they are waiting on him. Muratwemerera tumuhe abibwira amazina He'll be ahita anashima Imana, introducing himself to you. hanyuma tumusezerere Praise the Lord akomeze and ajye say mu bye to kiraka him. arimo. Murabitwemereye? Are you along with us? Murakoze cyane. Hallelujah. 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 Rena mbe ndashima Imana. Before I praise God, Umuhanga, uteye he's a ubwoba mighty walker. ibyo yakoze bibarika mu muryango wacu. Whatever he did is countless. Igenge nicara nkareba Sometimes I inkuru don't y'ababyeyi banjye, realize numva ndababaye ariko nanone the stories of my umutima parents, like numva nahimbaza Imana they wish to igahera. praise God. Niyo mpamvu ngira ngo That's why abandi kw'iri jambo it's read this verse, ibarizwa muri Zaburi 107 and it is umurongo wa found mbere in the wonyine Psalm gusoma. 107. Aravuga ngo nimushimire Uwiteka yuko ari umwami mwiza kuko imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Amen. Just give thanks to the Lord for good, and his steadfast love endures forever. Amen. Izina ni Fabrice Niyonkuru, aba ari njye mfura yo mu muryango wacu. And in this family, Imana yadukuye ahakomeye mufate kuyitira. let's praise the Lord. Koze. Uyu Fabrice niwe utangaho ubuhamya cyangwa utanga ubuhamya tuvuga ko namubyaranye na papa w'imyaka 15. Fabrice amurusha imyaka 15, afite 35, afite 20. Turashimira Imana. Haleluya. Turashimira Imana. Turashimira Imana. Papa we afite 40, Fabrice afite 20. Turi umuryango Yesu ahaye umugisha. Tubarurirwa mu itorero rya ADEPR mu Rwanda, mu itorero rya Gasave muri Pentecote. Ariko tumaze guhamagarwa tubonye ko Kristo atazi ibintu by'amatorero n'amadini, twahaye uburenganzira abana kugira ngo umwana wese ahitamo amahitamo yitwa yo kubaha Imana bitagendeye ku madini ndetse n'amatorero. Haleluya! Icyo dushima Imana ni imbuto tubabonamo. Yesu yankoze ku mutima akiri hano ataragenda, igashima Imana ari hano. Yesu yankoze ku mutima ageze iyi myaka 20, umutima wanjye utararira kubera Fabrice. Uko mureba areshya ni inshuti yacu, uko mureba areshya ni inshuti y'umuryango. Birashoboka ko tukitangira gutanga ubu buhamya mwumva twagiye tubwirwa n'abantu batandukanye yuko ubu buhamya buzagira ingaruka ku bana. Imana ikatubwira ngo aba bana banyu nzabagira nk'uduti twa Elayi, bazababera ibyishimo, kuko niko Imana yabibwiye. Imana itandukanye n'ibyo abantu babona, Imana itandukanye n'ibyo abantu bavuga. Haleluya. Neruya shima Imana ko yankoze ku mutima ubwo yameraga umutwara agakiza nyuma y'imyaka 10 nari maze nyije. Uyu twarakubitwanye, nakubiswe na papa we ari mu bitenge byanjye. Uyu badusohoranye mu nzu ni wari mukuru, papa we yaradutaye. Uyu twararuhanye mu buryo bukomeye cyane. Ariko igihe papa wabo yagarutse Satani amurekuye, Imana imutsindiye, Imana imuduhaye nk'Imana. Papa Fabrice ni impano y'umuryango wacu. Fabrice yarabyumvishije, abana barabyumva, twakira papa nyuma y'imyaka 8 yaradutaye. Kandi tumwakira neza, tumwerera imbuto fatanije n'abana kugeza ubwo tumubyaza ubutumwa. Uyu munsi ni umuvuga butumwa bwiza. Haleluya! Yesu yakoze ibintu biremereye, yandindiye abana ingaruka zaho twanyuze mu kiderengi wacu, mu mateka akomeye. Mama na papa baracyariho. Iyo tutaza kuvuga buno buhamya papa yahaye Fabrice ubuhamya, benshi baratubaza iyo tutaza kuvuga bwa buhamya mwumva bwaho twanyuranye mu burara, ari njye na papa we turabarara hariya Gogoza, tutaza no kubivuga. Papa na mama bagiye bicaza abana bakababwira ngo aya mahirwe mwicayemo nayo Imana yahaye ababyeyi bana. Kandi natwe tubivuga mu rugo iwacu kugira ngo bamenye agaciro ka Yesu mu rugo iwacu. Iwacu iyo tugiye kurya barahamagarana ngo muze turye imitsi ya Yesu. Iwacu dutunzwe n'imitsi ya Yesu kandi dutunze neza. Turashimira Yesu. Uhereye kuri iyi mfura Fabrice, umukurikira witwa Sabrine, ni umukobwa w'inkumi, umukurikira yitwa Sandra,
undi yitwa Sabye w'imyaka 6. Hagati aho abakobwa bafite 16 na 15. Turashimira Yesu. Iyo Fabrice aherutse kunkora ku mutima kuri iyi myaka afite bw'amabwiriza aba mu rugo iwacu, buri rugo rugira amabwiriza, ayarengaho ayarenze yamenya ko yarenze, kandi umutima wanjye utaguye neza nuko bitari cyane. Yari ugutinda iwacu iyo twatinze buri wese abwira undi ahari. Papa Fabrice araduhamagara, nanjye ndahamagara. Fabrice nk'umusore ungana gutya mu rugo arahamagara, kandi itara ryatse naragera mu rugo, ariko ndahana Kigere ntabwo yari yabikoze. Nibaza kuki Fabrice atubahirije gahunda y'urugo y'umuryango. Hanyuma rero nagiye kubona mbona yanditse urupapuro. Hanyuma muri iyo minsi bashiki bari bafite ibindi bintu bakoze, nabo bandika impapuro barazifata, bakingura shambure yanjye bazishyira munsi y'umusego wanjye. Ngiye kuryama kwa kundi ukuraho umusego mu gihe tugiye gusenga nanjye na Papa Fabrice, nubuye umusego usanga harimo impapuro banyandikiye. Nabonye ibintu banyandikiye binkora ku mutima. Ngira Yesu ngo ndagushimiye ko ufite ubumuntu utera mu bantu, mu bana. Ndagushimiye ko ufite undi mutima. Haleluya! Byarananiye kwimanganya, ndababyutsa ndabashimira, ndababwira ngo murakoze ko muruhuye umutima wanjye ugiye kurara mu marembo y'ijuru. Murakoze ko mubikoze gutya. Aho rero iyo ngezaho mbwira urubyiruko muri hano, mujye mutuma ababyeyi banyu barara mu marembo y'ijuru. Myitwarire yanyu, mibereho yanyu, myizerere yanyu igituma ababyeyi banyu barara mu marembo y'iki ijuru. Nashimaga Imana ku bwa Fabrice, kandi nkuko yavuze ngo imbabazi z'Imana nizo ziduhesha ibyo. Ndashima Imana ko nta mwana nge turafatana urumogi. Ndashima Imana ko nta mwana wacu turafatira mu tubari. Ndashima Imana kandi byari gushoboka. Ndashima Imana ko yabarinze ku nshuti bafite, ku mibereho babayeho n'imibereho yabubaha Imana. Mukomere Imana amashyi, mushimira Imana. Imana ihimbaze. Murakoze cyane. Ndumva twaha umwanya Papa Fabrice kugira ngo uyu mwanya ukomeze mu gihe twavuganye, hanyuma ndaza kugaruka. Imana iduhane umugisha muzima. Turahagarara, natwe turavuga, natwe tuhabwa ijambo. Mumuhereze icyubahiro. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu nashimwe cyane. Amazina yanjye nitwa Musabye Maria Jane. Ndi umubyeyi w'abana 6, nubatse Nyagatare, ariko uyu munsi wa none ndi hano i Kigali. Tuvuge ngo Imana irimo kugenda ibigenza neza. Reka dukomere Imana mu mashyi. Amen. Haleluya. Rero natwe twahawe ijambo. Amen. Nitukwisuzugure turabe igiciro. Amen. Rero twebwe aho twakuriye iwacu iyo ngiyo, nta nubwo wari uzi ko umugore yajya ahantu nk'ahangaha ngo abashe kugira icyo avuga. Nta nubwo wari uzi ko umugore hari ubwo yajya imbere y'abagabo ngo abashe gutinyuka. Wumvaga bavuga inama ukavuga uti ubwo umugabo yagiyeyo n'ibyo birahagije, ukumva nta n'umugore ukwiriye kujya mu nama ugasigara mu rugo. Ariko byarahindutse. Yesu nashimwe cyane. Uyu munsi wa none bari mu nteko nshinga amategeko, bari mu ngabo, bari ahantu hatandukanye. Uyu munsi wa none nimwamukomera amashyi yewe umwami wacu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu nashimwe cyane. Shimiye rero ubuyobozi bw'itorero rya Shiro baduhaye uyu mwanya kugira ngo ibiri muri twebwe tubashe kujya gute kubitambutsa. Ndabashimiye cyane namwe mwabashije kuza guterana uyu munsi wa none. N'ukwirwanaho ntabwo ari ibindi. Haleluya. Nawe ukeneye kubaho, ukeneye ubuzima. Nta handi wakura ubuzima keretse ahangaha mu nzu y'Imana. Niho twaboneye amahoro, niho twaboneye ibi byose. Haleluya. Amen. Rero Imana yo mu ijuru hano umugisha nanjye, reka dushimire Imana yakoze ibyo byose. Turagushima Mana yera kuko ari wowe ukiranuka. Turagushimira ko wakoze imirimo n'ibitangaza bitarondoreka. Turagushimira ko natwe ubwacu watwemereye uyu munsi nk'uyu nguyu tukaba tubasha gutambutsa amakuru aturutse kuri wowe. Uwiteka Imana nyiringabo, watwihishe ujye utwiyereka igihe cyose. Wiyeretse bariya badamu igihe mwami wanjye wari wapfuye mu gituro, mu kuzuka kwa badamu niwe waje kukubona.
bamamaza ubwo butumwa bwiza. Reka rero natwe mwami Imana ubutumwa mwami wanjye data bukomeze kwamamara biturutse muri twebwe, bukomeze kwamamara biturutse mu bakobwa bacu, bukomeze kwamamara biturutse mu miryango yacu. Uwiteka Nyiringabo Imana nguhaye ikaze, urukubane natwe aya masaha mwami. Imitima y'abantu bawe ndayikumurikiye mwami Imana. Uwiteka Nyiringabo Imana urebe mu mitima yabo, mu bwenge, mu magufa, mu mishokoro, ahantu hose umwana w'umuntu atabasha kureba, urebeyo mwana. Uri Imana itagirwa rero, manukira kubana natwe no kutugira neza. Keneye imbaraga z'Umwuka Wera, nanjye uhagaze ahanga ndagukeneye mwami, kugira ngo Uwiteka Imana Nyiringabo unyuzemo ijambo ryawe ribasha gufasha abantu, ririnyure mu gutwi ngo rihinguke mu kundi, ahubwo rishinga imizi mu mitima yabo kugira ngo ribasha kubafasha muri iyi minsi. Urakoze kuri Imana igira shimwe n'icyubahiro n'ibibi byawe, mu izina rya Yesu Kristo nsabye nizeye, amen. Haleluya. Yesu nashimwe cyane, Yesu nahabwe icyubahiro, amen. Aya masaha ni amasaha ajya atwara abantu rero. Hari abantu bakunda kugira n'udutotsi bagasinzira, ariko njye nabonye ikintu gituma abantu basinzira bari mu nzu y'Imana. Ubundi umuntu uri mu nzu y'Imana ntajya asinzira. Nubona udutotsi tugutwaye jya umenya ngo hari umwanzi ukeneye kugira ngo akwibe, kugira ngo ntugire icyo utwara, amen. Rero komeza kwirukana uwo mudayimoni, komeze kunezeranwa n'Imana no kumva ijambo ryayo. Haleluya. Reka duhereze Imana icyubahiro. Haleluya, haleluya. Reka twinjire mu ijambo ry'Imana. Umuhungu usa nanjye wirabura ari yego. Ndasaba kugira ngo dusomere umutwe w'ijambo muri iki byumweru bibiri uko tubwira aha ngaha. Tangiriro 18 38 14. Dusome. Yiyambura imyenda y'ubupfakazi, yitwikira umwenda mu mutwe arisesura, yicara mu marembo ya Enayimu yo ku nzira ijya i Timuna, kuko yabonye Shera amaze gukura, ntibamumuhe ngo amuhungure. Amen. Yesu nashimwe cyane, amen. Uyu mugore rero ugiye gusoma ibyo ukabikurikirana, mu by'ukuri wenda birashoboka kuba wenda atarakoze n'ibintu byiza. Yesu nashimwe cyane, ariko yagize ubwenge bwo gutekereza. Yesu nashimwe cyane. Uyu mugore yagize ubwenge, aravuga ati ubu ngubu koko nabona umwana gute? Ese ubu nabigenza nte? Ko ntemera gushaka, ko ntemera kubona undi mugabo. Ashakisha ubwenge, yiyambura umwambaro yari yambaye w'ubupfakazi, ashakisha inzira zose zo kugira ngo abashe kwibonera akana. Hereza Imana icyubahiro, amen, amen. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Uyu mugore ikintu yakoresheje ni iki? Ni ubwenge, amen. Umugore w'ubwenge ajya yubaka urugo, umugore w'ubwenge ajya akora imirimo itandukanye n'iy'abandi. Wajya umureba ugasanga ibyo akora binyuranye n'iby'abandi, ukamubonamo ishusho y'umugabo kandi ari umudamu. Haleluya. Yesu nashimwe cyane, amen. Rero ndavuga ku kintu cyerekeye ijambo ry'Imana. Umugore tugiye kureba twasanga hari ibintu byinshi yagiye akora. Turebeye no kuri ya mugore wa Nabali, hari imirimo yakoze turayibona rwose. Hanyuma rero ndashaka kugira ngo kubigisha ku masengesho yo kwirwanaho. Amen. Haleluya. Amasengesho yo kwirwanaho. Tujya dusenga kenshi, tugasenga ibihe byose, tukaza mu nzu y'Imana. Hari igihe ushobora kuba umazemo igihe kirekire, hari igihe ushobora kuba umazemo imyaka igera muri 5, undi amazemo imyaka 10, ariko afite ikibazo. Icyo kibazo uraza guterana, nyamara icyo kibazo uragifite. Uza guterana icyo kibazo ugendana nacyo,
cyarakuremereye cyakubereye umusozi, ariko ndashaka kujya nkubwira isengesho ryo kwirwanaho. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Amasengesho yo kwirwanaho, utirwanyeho nta muntu wakurwanaho, utihesheje agaciro nta muntu wakaguha. Hereza Imana icyubahiro rwose. Amen, amen. Haleluya. Reka rero turebe muri Samweli wa mbere, turebe uyu mudamu nawe ibyo yakoze byo kwirwanaho. Igihe cyari kimubereye kinini, cyari kibaye kirekire, arushya aremerewe ababaye, ariko reka turebe mbese haje guhinduka iki, mbese byagenze gute kugira ngo atabarwe. Reka turebe, dusomere mu izina rya Yesu. Samweli wa mbere bice cya Samweli wa mbere igice cyaho cya mbere mirongo 20. Turebe 1:9 uhera ku 9. Some igitabo cya mbere cya Samweli igice 1:9. Nuko bamaze kurya no kunywa, Hana ahaguruka aho bari i Shilo, kandi Eli umutambyi yari yicaye ku ntebe ye ku gikomanizo cy'umuryango w'urusengero rw'Uwiteka. Ariko Hana yasenganaga Uwiteka agahinda, arira cyane. Ahiga umuhigo aravuga ati, Nyagasani Nyiringabo, nureba umubabaro w'umuja wawe ukanyibuka, ntunyibagirwe ukampa umwana w'umuhungu, nzamutura Uwiteka abe we iminsi yose yo kubaho kwe, kandi icyuma cyogosha umusatsi ikizamugera ku mutwe. Haleluya. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ugiye kumanuka ukareba muri kiriya gitabo cya Samweli wa mbere, ugahera ku murongo waho wa mbere, iyo nkuru wayigendamo neza, wayisoma neza. Ariko nahereye muri ibi bice 9 ukuntu yahagurutse agahaguruka mu bandi. Yesu nashimwe cyane. Agahaguruka akavuga ati, maze igihe kinini cyane, maze igihe kinini mfite iki kibazo, maze igihe kinini abashumba barakizi, maze igihe kinini abo duturanye barakizi, maze igihe kinini mbabaye, maze igihe kinini shungerwa, mukewe wanjye ankina ku mubyimba, ibibazo ni byinshi. Uyu mugore nta kuntu umugabo atari yaramugize kubera ko yamukundaga, ariko kumukunda k'umugabo we ntibyamubujije kugira ikibazo. Ariko amaze kwitekerezaho aravuga ati, ibingibi nta wundi nijye ugomba kwirwanaho, nta wundi. Umusonga w'umuntu, umusonga wa mugenzi wawe muri kumwe ntabwo wakubuza gusinzira. Komera Imana mu mashyi. Amen, amen. None se uribwira ngo nimba mfite ikibyimba nkaba ndyamye mu rugo iwanjye, wowe uri mu rugo iwawe uracyumva? Uriya mugore se ugira ngo ntiyarababaye? Nyamara umugabo we nubwo babanaga mukunze, ariko yari yarabyaye, ntabwo yari ingumba. Ariko Hana yari ingumba. Yesu nashimwe cyane. Arangije ava aho bari, kuko igihe cyose bajyaga i Shilo bakajya gushimira Imana ibyo yabakoreye. Ariko we Hana we, haleluya. Muri imbyino wajyaga arimba avuga ngo najya kuvuga amashimwe y'abandi. Imyaka ni myinshi mu nzu y'Imana, ibibazo ni bya bindi. Haleluya. Ntibihinduka, buri munsi ni cya kibazo, buri munsi ni cya kibazo ntikivaho. Haleluya. Ndashaka kubwira ngo gira uruhare muri iryo sengesho ryawe, hindura. Yesu nashimwe cyane. Hindura, haguruka aho wari uri, tera intambwe, genda usanga Imana, genda wegera Imana aho ku giti cyawe, uyibwire ibyawe byose, uyibwire ikibazo cyawe, uyibwire. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Yibwire ibyawe mwiherereye, yibwire ibyawe uri mu nzu, yibwire ibyawe. Fata igihe cyo gusenga, fata igihe cyo kwiyiriza ubusa, maze ugende ubwira Imana ibibazo byawe. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Amen, amen. Yesu nashimwe. Mufashe abantu cyangwa protocol siko byagenze. Amen. Haleluya, haleluya. Yesu nashimwe. Uriya mudamu yarafite ikibazo yaramaranye igihe. Mbese wowe nta kibazo umaranye iminsi? Amen. Wireba ubwawe, wisuzume wowe ubwawe, ufite uko wavuye mu rugo, ufite ikibazo umaranye iminsi,
ariko irwaneho wowe ubwawe ku giti cyawe, wegera Imana. Haleluya, Yesu nashimwe. Igihe kimwe nari mfite ikibazo cyari kiremereye umutima wanjye, nyamara nta muntu wundi wakirebaga n'icyo wakirebaga. Nari mfite ikibazo cy'umwana wanjye urwaye, kandi indwara yararwaye indwara ikomeye. Bamaze kutubwira ko arwaye kanseri. Ndavuga ngo ese Mana, ibi ni ibiki? Umwana wanjye. Amen. Ariko ikintu cyabayeho, naramubwiye kuko nawe yasengaga, ndamubwira ntibimeze bite? Ati ibyo ni iby'Imana. Ndamubwira ngo ino tujya gusenga, hari ahantu ushaka ko tujya gusenga, hari umushumba wanjye uze tujyaneyo tujye gusenga. Yambwiye ijambo rimwe, arambwira ati mama, ndabizi ko ishengesho ryawe rigira aho rigera untakira, ariko ibigisigaye ni jyewe n'Imana. Kubera ko yari yarasenze kenshi, yari yaragiye mu byumba kenshi, abashumba bari baramurambitse ibiganza kenshi, hari ibyamuvugagaho kenshi, ariko yajya kureba agasanga ntabibona, agasanga ntabisingira. Haleluya, Yesu nashimwe cyane. Arambwira ati rero igisigaye ni ibyanjye n'Imana, ni jyewe ugiye kubonana nayo. Hereza Imana icyubahiro. Amen, amen. Uko byagenze rero, Imana yabanye nawe. Uyu munsi wa none, aho twabonaga ko ari umuntu, aho twamushyiraga nk'abantu, uyu munsi si hari. Imana yamugiriye neza, ubu ni muzima. Unamurebye urabona ko ari muzima. Uyu munsi yamukoreye imirimo n'ibitangaza. Uyu munsi yaramwubakiye, uyu munsi yararongoye. Barambwiraga bati ntabwo ashobora gushaka, ariko uyu munsi wa none yarashatse, afite urugo. Muhereze Imana icyubahiro. Amen, haleluya. Yirwanyeho, aravuga ati jyewe nawe. Yakobo yirwanyeho, aragenda akirana na marayika, barakirana, igitondo kiratangaza. Aravuga ati ntabwo nkurekura utampaye umugisha. Haleluya. Shaka Imana, yifate, yikomeze. Haleluya. Ntuyiveho, icyo kibazo nikigukure ku Mana yawe. Umaze iminsi urira, umaze iminsi warabuze akazi, umaze iminsi bagutera hejuru, umaze iminsi. Haleluya, haleluya. Ariko Uwiteka Imana arahari, mukomereho gusa, uraza kubona igitangaza cy'Imana. Nawe uraza gutahana igitangaza cy'Imana, kuko Ana yagitahanye, nawe uragitahana. Hereza Imana icyubahiro. Haleluya, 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 haleluya. Hereza Imana icyubahiro. Amen. Yesu nashimwe cyane. Amen. Umugaragu w'Imana, turebere muri mu Bami ba kabiri igice 20 ku murongo wa 6. Sombe igitabo cy'Abami ba kabiri igice 20 umurongo wa 6. Yanditse ngo kandi kubaho kwawe nzongeraho indi myaka 15, kandi nzagukizanya n'uyu murwa, bakize umwami wa Shuri, nzawurinda ku bwanjye no ku bw'umugaragu wanjye Dawidi. Haleluya, haleluya, haleluya. Uyu muntu ni Hezekiya. Yesu nashimwe cyane. Hezekiya yaje kurwara, araremba, amera nabi. Igihe kiragera, Uwiteka mutumaho, aramubwira ati rero tunganya iby'inzu yawe kuko ugiye gupfa. Haleluya, Yesu nashimwe cyane. Arangije Hezekiya aravuga ati kuko ngiye gupfa. Amen. Urupfu ni rubi cyane bene data, kuko aho bajya ntabwo tuhazi. Amen. Yesu nashimwe cyane. Hezekiya agira ubwoba, aravuga ati Imana yanjye ntabara. Atangira kwibutsa Uwiteka imirimo, atangira kubwira Imana. Imana iramwumva. Haleluya, iramwumva, yirwanaho. Aravuga ati Imana, nta wundi muntu wamusengeye, nta muntu wahamagaye Imana, nta muntu wamutabarije, nta muntu n'umwe, habe mu bavandimwe be, haba aho yavutse, habe mu miryango, haba aho yashatse, haba ahantu hose. Yesu nashimwe cyane. Aritabariza ubwe wenyine. Haleluya, aritabariza. Urugamba nturwawe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ikibazo ufite ni icyawe, ariko icyo kibazo nta wundi wajya kugikuraho.
ni Kristo wenyine. Amen, haleluya. Kristo niwe uzakurengera, niwe uzagutabara, ariko nawe wirwanyeho ukava muri wa mwanya wari urimo, ugatekereza, ukazamura ubwenge, ukazamura ibitekerezo, ukavuga uti ngiye gushaka Imana by'ukuri. Amen, amen. Najyaga mbona abantu bagenda mu musozi, bakagenda ngo bagiye gusenga, bagerayo bakabatangira kuzana za ndimi zo ntazi. Yesu nashimwe cyane. Amen. Noneho ugasanga umuntu yagiye yicaye yategereje ko bamubwira ko imodoka agiye kubona imodoka, cyangwa agiye kubona na visa, cyangwa agiye kubona n'ibindi. Haleluya. Ariko ntahirimana ashaka Imana kugira ngo imukureho cya kintu. Mbese iyo modoka uzayibona ute wifitiye ibibazo? Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ibibazo byarakugarije, ariko nta handi. Ngiye ntacyo nakumarira, n'undi ntacyo yakumarira. Icyo kikumarira ni ijambo ry'Imana. Emera iryo jambo, ukora iryo jambo, ubona igitangaza cy'Imana. Hereza Imana icyubahiro. Haleluya, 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 haleluya. Yesu nashimwe cyane. Amen. Irwaneho. Dukeneye kwirwanaho muri iyi minsi ya none. Ishakashakira Imana, shaka Imana. Amen. Nabonye ejo bundi akaririmbo barimo baririmba, mbona bava ngo manura imbabura yawe, Imana izanye ibyo kurya, imiceri n'ibindi. Yesu nashimwe cyane. Amen. Igihe kimwe ndimwerekwa mbona ndi ahantu mu kibaya, ngiye kubona mbona nk'uko twicaye ahangaha, mbona imbabura kuko zirakikije amashyiga, mbona buri muntu wese aratetse, ariko ngiye kumva ijwi rirambwira ngo buri muntu azotuwe. Mbese wowe uri muri otuwani? Hereza Imana icyubahiro. Haleluya, haleluya, haleluya. Ugomba kota uwawe muri iki gihe, va mu bidafite umumaro. Uriya mugore yari yaradamaraye, yari afite umugabo ufite ibintu, yajyaga agenda akajya kumutambira ibitambo, ariko yari atarahinduka muri we. Yatekereza kuri mukeba we uramushakaho iki? Komeza urugendo. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Mbese babandi bagukanuriye amaso urabashakaho iki? Baveho. Babandi bagutaye urabarebaho iki? Tumbira ijuru. Babandi batakikwibuka n'umugabo wawe ashobora kukwibagirwa we. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Umugabo wawe yakwibagirwa, imiryango yawe yakwibagirwa, abana bawe bashobora kujya muri business zabo ntibagutekerezeho, ariko ikibazo ni wowe ugifite. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Hana rero amaze kurambirwa ubwo buzima, amaze kubona ko ibyo bintu rwose ntacyo bimumarire, yigirayo, aragenda yeregera Imana, aragenda aganira n'Imana, asuka amaganya imbere y'Uwiteka Imana. Imana irangije iramwumva, iravuga ngo hana we, nubwo uri hano ishiro ariko ugiye gutaha, igitangaza cyawe ugiye kucyakira. Haleluya. Amen. Haleluya. Igitangaza cyawe ugiye gute? Ahana. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Hindura imitekerereze, shaka Imana ku giti cyawe, kuko hari uwateganyaga kwenda yakwingingira. Ariko muzi ko n'abashumba tujye tubashyiraho umugogoro. Umushumba reba uko twicaye ahangaha turi bakeya, umushumba yagiye kuzamura ishengesho, nyamuneka asengera twese uko turi hano, agasengera itorero, agasengera abantu b'Imana. Ariko nshuti yanjye, ubu ngubu izina ryacu twese aratuzi. Amen. Amazina yacu arayazi. Ishakishirize, shaka Imana, wegera Imana, nayo izakwegera. Hereza Imana icyubahiro. Amen, amen. Haleluya, haleluya. Hana ava mu myumvire, hana ava mu bitekerezo bidakwiriye, hana ava mu bujiji yari afite, arangije yegera Imana, yibwirira ikibazo, Imana iramutabara. Yegera Imana. Hari igihe uba ufite ikibazo ariko ugatekereza uwakiguteye. Nta muntu waguteye ikibazo, ni Satani. Yesu nashimwe cyane. Satani niwe wazanye ibyo bikugarije. Erega Imana yacu yifuza kutugirira ibyiza. Ibyo yifuza ni ibyiza ku buzima bwacu, ariko umwanzi hari igihe azakavanga. Haleluya. Hari n'ibyo Imana yemera, ikemera ko bikugeraho, ariko ukeneye kugira ngo ugire uteye uhinduke. Yesu nashimwe cyane. Umuntu uzaba uw'Imana ishaka gukoresha, irabanza ikamunyuza mu ruganda. Haleluya. Ubuse navuga iki disi ikambabwira. Nyuzwa mu ruganda kandi nkababazwa, ariko ubwo nzaba maze gutunganywa, zava mu mizi nka
zahabu nziza zaririmba aleluya. Amen. Ngo nyuze mu ruganda kandi nkababazwa, ariko ubwo nzaba maze gutunganywa nzavamo meze nka zahabu nziza, nzavamo mvuga ngo haleluya. Hana amaze kuva mu kibazo yavuyemo agira gute? Ahimbaza Imana. Haleluya, haleluya. Yesu nashimwe cyane. Nawe rero hindukira, sengesho rihindure, shaka Imana ku giti cyawe, shaka Imana utarebye kuri mukeba wawe, shaka Imana utarebye kubikurwanya, shaka Imana utarebye kuri babandi bakwanze, shaka Imana utarebye ku mugabo utakiguha rasiyo, shaka Imana yewe. Yesu nashimwe cyane. Amen. Nakazi ubuze niki kimaze igihe kikubuje amahoro n'umutekano, shaka Imana. Amen. Shaka Imana kandi Imana irakugirira neza. Shaka Imana iyo gisubizo cy'ibibazo byawe. Shaka Imana. Haleluya. Uraza kubona Imana kandi Imana hari icyo yenda gukora. Imana hari icyo yenda gukora ku buzima bwawe. Imana hari icyo yenda gukora wowe umaze igihe urira. Imana hari icyo yenda gukora. Uraburara igihe cyose, nyamara wo muri kumwe ntago bazi kuburara. Barenda kugusohora mu nzu ariko nta n'uwagutangira n'amafaranga wavuga ati reka dufashe uyu muntu. Burase barabizi. Shaka Imana. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Imana irakugirira neza kandi Imana iragutabara. Amen. Amen. Shengesho babwiye ni shengesho ugiye kwirwanaho. Wirwaneho nanjye nirwaneho. Uwiteka atugirire neza kandi Uwiteka aduhana umugisha. Buri muntu wese mu ruhande rwe atangire kwitekerezaho. Buri muntu wese mu ruhande rwe atangire kureba ibyo arwana nabyo. Buri muntu wese mu ruhande uyu munsi wa none urabona ukuboko kw'Imana. Amen. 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 Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Baza kubona ukuboko kw'Imana. Amen. Yesu nashimwe. Nimufashe muri uyu mwanya mutoya, mufashe muhaguruke ku maguru yanyu, hanyuma duhamagara Imana. Ndashaka kugira ngo duhindure isengesho. Wari ufite ibibazo byari bikuriho, wari ufite intambara warwanaga, ibyo akazire kadata mu rugo nta kuntu bimeze, umugabo nta kikwitayeho, imiryango yaragutaye, uradepoza hana akazi ntukabona, ibintu byose byagucikiyeho. Haleluya, haleluya. Yesu nashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Ndashaka ko dusengana mu minota mikeya. Ndashaka ko dusengana mu minota mikeya. Uwiteka Imana nyiringabo akakugirira neza. Uyu munsi nawe ukabona igitangaza cyawe. Uyu munsi nawe ukabona imbaraga z'Imana. Haleluya, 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 haleluya. Nabaririmbira ibyo wampfiriye, wankunze mfite ibyanararutse, wambonye miki Kristo, ukaza mwisi ukampfira, wambonye miki Kristo, ukaza mwisi ukampfira, yasize ingoma ye nuparamanuka, baramusuzugura ntibamwemera, hari n'inshuti nkawe se yakunze abayihinyuye, hari n'inshuti nkawe se yakunze abayihinyuye, baramushingije basasa imyambaro, ngo hozana yirwa umwami Kristo, bukeye barahinuka, bati nabambwe nabambwe, bukeye barahinuka, bati nabambwe nabambwe, bukeye
sintabambwe n'abawe ntabwo nzarambirwa kubaririmbira iby'urukundo rwe nuko yababajwe yemeye nk'inshuti ye zavuga hose izina yesu yanyemeye nk'inshuti ye zavuga hose yesu we yanyemeye nk'inshuti ayiwe zavuga hose yesu we yatwemeye nk'inshuti ayiwe zavuga hose izina umwami we yanyemeye nk'inshuti ye zavuga hose izina rye. zamura ijwi ryawe Hallelujah.